Mamutuma visa, kwa nisho naruka. Igice cya mbere turahera ku murongo wa 26 tugeze ku murongo wa 38. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Gaburiyeli abwira Mariya yuko azabyara Yesu. Mu kwezi kwa 6 marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa i Nazareti ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu wo mu nzu ya Dawidi, izina ry'uwo mwari Mariya. Amusanga aho yari ari aramubwira ati, "Ni amahoro uhiriwe, umwami Imana iri kumwe nawe." Ariko we ahagaze umutima cyane w'iryo jambo atekereza indamutso icyo ari cyo. Marayika aramubwira ati, "Witinya Mariya, kuko uhiriwe ku Mana, kandi dore uzasama inda, uzabyara umuhungu uzamwite Yesu. Azaba mukuru, azica umwana w'itumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi, azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe buzashira." Mariya abaza marayika ati, "Ibyo bizabaho bite, ko ntararyamana n'umugabo?" Marayika aramusubiza ati, "Umwuka wera azakuzaho, n'imbaraga z'itumba byose zizagukingiriza, nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Kandi dore mwene wanyu Elizabeti nawe afite inda y'umuhungu yo mu zabukuru witwa Ingumba. None uku ni ukwezi kwe kwa 6 kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo ihere." Mariya aramubwira ati, "Dore ndi umuja w'umwami Imana, bimbere uko uvuze." Nuko marayika amusigaho aragenda. Twakire ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Ijambo tugiye kumva uyu munsi ni ijambo rijyanye no ku n'inkuru nziza yabwiwe Mariya. Umutwe w'amagambo w'ijambo ry'uyu munsi nabise ngo umunsi wo kumva inkuru nziza. Amen. Burya iminsi ntabwo isa. Hari umunsi w'ubudasanzwe. Ijambo ry'uyu munsi nategereje ko ryandika ngo umunsi wo kumva inkuru nziza. Uyu Mariya yari umwe mu bakobwa bari baritondeye ibyo bari barumvise ko abakobwa mbese b'abasugi umwe muri bo agomba kuzagira amahirwe. Twumvise hano noneho Mariya yari mu bakobwa bategereje nk'abandi bose kuzumva inkuru nziza, ariko ntabwo yari azi ko ari we. Gusa yari yuzuye akavuga ati, "Hari igihe wasanga ari igihe." Ariko ubwo umunsi wo kumva inkuru nziza ni uyu nguyu. Agiye kubona abona marayika araje amubwira amagambo nk'uko tuyasomewe nonaha. Inkuru nziza burya hari igihe izana impinduka mu buzima bw'umuntu, ariko iyo ari inkuru nziza nyine iyo mpinduka n'ubundi aba ari nziza. Uyu mukobwa Mariya yari afite piyano ategereje ubukwe. Imiryango izi neza ko hari ubukwe butegerejwe. Inshuti zo hafi ntekereza ko bari bamaze kumenya ko Mariya na Yosefu rwose ubukwe bwabo buri hafi, bari mu bintu mbese byo gutegereza ubukwe nk'uko muzi ubukwe buba bumeze. Agiye kubona abona haje marayika uzana inkuru nziza, ariko inkuru izahindura amateka ye. Uko bari bapanze na Yosefu siko byakurikiranye, kuko hicotsemo ubundi buryo bwo gusama. Uburyo bundi bwo gusama bidakozwe na Yosefu, ahubwo bikozwe mu buryo bw'umwuka wera. Aya ni amagambo akomeye cyane. Mu by'ukuri umuntu wese aba akeneye inkuru nziza. Umuntu wese aba akeneye kubwirwa
inkunziza kandi inkunziza yina wari umugisha Mariya yageze umugisha kuri uyu munsi ariko uyu munsi nawe ushobora kugira umugisha ku giti cyawe amen inkuru nziza ntabwo ari iya Mariya gusa nawe wakumva inkuru nziza amen ahari uyu munsi ni umunsi wawe wo kumva inkuru nziza kandi ndabitangaje uyu ni umunsi wo kumva inkuru nziza kuri wowe amen ni umunsi wo kumva inkuru nziza aya ni amagambo dukwiye guha agaciro cyane ukayishyiraho ukumva ko ari wowe ubwirwa noneho uyu munsi ubwo rero marayika yaraje asanga Mariya nyine aho yari icyo gihe aramubwira ati ni amahoro uhiriwe umwami imana iri kumwe nawe ubundi ijambo ni amahoro nubwo iyo hajemo ijambo ni amahoro harimo guhumuriza Mariya agiye kubona abona marayika araje ntigeze ko rwagandara abonye marayika cyangwa se yumvise n'ijwi rye aravuga ati ndapfuye imana ubwayo imana ipfunye marayika ubu ngubu byakomeye bimeze gutagira ubwoba marayika ati humura witinya humura ahubwo kuzana iki kuzana inkuru nziza amen marayika nyine abaza ubwenge aravuze ati uyu muntu reka amaze muhumurize afite igihunga ashobora kuba azi ko wenda nzanwe n'ikintu kibi reka amaze mubwire ko muzana inkuru nziza abanza kumuhumuriza amen icyampa imana ngo iguhumurize nawe uyu mwanya amen icyampa imana ngo iguhumurize we gutinya imana ahubwo wumve wishimiye ko imana yagusanze amena imana ikugutera ubwoba ahubwo imana iguhumurize kandi ikubwire ko uri umunyehirwe amena amena Mariya aramubwira ati witinya Mariya kuko uhiriwe ku mana uri umunyamahirwe witinya ahubwo aho gutinya menya ko ugiriwe amahirwe ugiriwe ubuntu uhiriwe ku mana kandi dore uzasama inda uzabyara umuhungu uzamwite Yesu uzasama inda uzabyara umuhungu uzamwite Yesu mwe nabwiraga mu kanya uzasama inda ntabwo urumva Yosefu atavuyemo Yosefu yavuyemo uzasama inda uzabyara umuhungu yamubwiye n'umwana azabyara nyine igitsina cye uzamwite Yesu amena inkuru nziza yabonetse uzajya umuhungu uzamwite Yesu ariko urumva kubyara Yesu atari urwicaro udasanzwe icyama nawe imana uyu munsi irakubwira ngo humura witinya kuko imbere yawe hagiye kuza umugisha amen witegura hagiye kuza umugisha Mariya abanje gutwita ntabwo dushobora gutwita imigisha ntabwo dushobora gutwita umugisha amen mbere yo kubyara ubanza gutwita hari ibintu bibanza gusuma ukumva hari ibintu biri guhinda ariko byiza ibintu bishimishije ibintu biguhesha amahoro ibintu bituma wumva wishimye bitangira kumva ugatangira kumva bikunyeganyeza uburyo uri gutwita umugisha amen umugisha burya ujya kuza nyine wabanje gusa nkaho ugushyushya ukumva ko hari ibintu ugiye kwinjiramo bishyashya mu buzima bwawe icyampa ngo mutangire gutwita umugisha w'imana kugeza igihe nyine uzasohoza ngo azaba mukuru kandi uwo ni Yesu nyine azaba mukuru azitwa umwana w'isumba byose kandi umwami imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi ivuze Dawidi muri Isirayeli bahita bamenya icyo uvuze Dawidi ni umuntu ukomeye cyane mu mateka ya Isirayeli Dawidi ni umwami ukomeye biriva ko ngo ari umwami ukomeye na bibiri ubwayo imuvuga nk'umwami ukomeye ntabwo ari umwami usanzwe nubwo atakiriho ariko ivuze Dawidi muri Isirayeli ni umwami ukomeye ngo azima mu nzu ya Yakobo ubwo ni Yesu nyine azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose ubwami bwe ntibuzashira ayo ni amasezerano wumve nawe amasezerano Mariya ari guhabwa ko agiye kubyara umwami uzaba umwami iteka ryose mu nzu ya Yakobo kandi ku bwami bwe butazashira icyama ngo nawe Imana igusezeranye uyu munsi isezerano rikomeye kandi rihenze nk'iringiri amena icyama ngo Imana uyu munsi kwibuke nawe igusezeranye ibintu bigiye kukubaho byiza cyane mu gihe kiri imbere
Ichana ngwimana ikwibuke uyu munsi wumve inkuru nziza ivuye mu ijuru. Amen, amen. Mba turiho kwakira inkuru nziza ivuye mu ijuru mu izina rya Yesu. Ababyakiriye gute muzamura ibiganza. Imana yohereza Malayika Gaburiyeli aguha inkuru nziza ivuye mu ijuru. Iyi Noheli ibe Noheli yo kumva inkuru nziza mu buzima bwawe. Iyi munsi iyi Noheli ibe Noheli yo kugira impinduka nziza mu buzima bwawe. Ibintu byawe gukomeza nk'uko byari bisanzwe ahubwo habe impinduka nziza mu buzima bwawe. Nuko Mariya yibuka nyine uko buri muntu aba yize. Mariya abaza Malayika ati ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Kubwiye ko agiye gutwita kandi nta mugabo bigeze baryamana. Urumva Mariya yagize ikibazo nyine, yari umukobwa utegereje ubukwe wirinze uko ashoboye kose kugira ngo azashyingirwe ataryamanye na fiance we. Yari umukobwa mbese ukijijwe, noneho Mariya amubwira ko agiye gutwita. Ubwo Mariya abaza ikibazo umuntu wese ashobora kuba yakwibaza ati ese bizashoboka bite ko ntayaryamana n'umugabo? Mariya aramusubiza ati umwuka wera azakuzaho n'imbaraga z'isumba byose zizagukingiriza. Amen, amen. Reka mvuge kuri aya magambo. Ibyo gutwita Mariya abwiye Mariya uko bizashoboka. Mariya yabwiye Mariya ko umwuka wera agiye kumuzaho. Uko umwuka wera azabigenza ni mu buryo bw'umwuka wera nyine, ntabwo ari uburyo bwa kimuntu, ni uburyo bwo gusama bitavuye ku mugabo, bitakozwe mu buryo bwa kimuntu, ariko Mariya agasama byanze bikunze, ariko bikozwe n'umwuka wera. Amen, amen. Hari ijambo nshaka kuvuga hano rikomeye. Buriya hari igihe ibintu by'Imana bisa nk'aho biteye umuntu gukorwa n'isoni. Hari ibintu by'Imana ubona bisa nk'aho byagukoze isoni mu bantu. Hari ibintu by'Imana kubera ko abantu nyine badafite imyumvire y'umwuka byanze bikunze, abantu bareba ibyo babonesha amaso yabo akaba ari nabyo bavugaho, akaba ari nabyo mbese bumva ko ariko byagenze. Ariko Mariya yabwiye Mariya ngo umwuka wera azakuzaho, hanyuma imbaraga z'Imana isumba byose zizagukingiriza. Mbese Mariya abantu bazabona afite inda igeze aha, Yozefu ntabwo ntituzaba twakingiranywe, Yozefu kandi nta nubwo twaryamanye, nta nubwo tuzaryamana mbere y'ubukwe. Ndetse ubukwe bwo busa bwameze nk'ubwapfuye ariko butapfuye. Mariya ati nene se abantu babona ntwite kandi ntararyamanye na Yosefu, ntararyamanye n'umugabo ko ntarashyingirwa, nzamara amezi icyenda nkorwa n'isoni imbere y'abantu. Abantu bose bavuga ati dore wa wundi Mariya atwite inda y'umuntu tutazi. Mariya agize ikibazo gikomeye cy'ukuntu azitwara muri ayo mezi azaba atwite kandi ataryamanye na fiance we, ataryamanye n'umugabo we. Niyo mpamvu yabajije ikibazo kimeze gutya. Ariko Mariya aramubwira ati ntugire ikibazo, igihe uzaba utwite mu kwezi kwa mbere kuko uzaba utwite abantu ntibazababona inda, ukwezi kwa gatatu, kwa kane ngo murabizi kundusha inda zawe zitangiye kuboneka, mu mezi atandatu inda zawe igeze aha ngaha. Ariko icyo gihe cyose ntugire ubwoba, ntugire ikibazo Mariya, kuko imbaraga z'Imana zisumba byose zizagukingiriza. Ni ukuvuga ngo Imana yakoze ku buryo ayo mezi yose Mariya yamaze atwite abantu ntacyo babonaga, nta magambo yavuzwe, nta kritike zabayeho. Mbese ni ukuvuga ngo Imana yakingirije Mariya ku buryo abantu batabonye ibyo ngibyo biri mu kuba. Mariya indi igenda ikora nyine amezi umunani, amezi icyenda indi bigeze aha, abantu nta n'ugupfura, abantu bose nyine Imana yakingirije Mariya ku buryo ibyo byose byabaye abantu ba yarabidagije. Kuko imbaraga z'Imana zisumba byose zizagukingiriza. Gukingiriza abona ni nk'uko ufata umwenda ugashyira ntanga wamenya ibyo namaye mbere se gutya wayinigirije. Ni ukuvuga ngo ntabwo wabonaga inda
ya Maria ntabwo bayibonaga cyangwa ngo babyiteho cyangwa se ngo nuko Maria arinda abyara nta kibazo kivuga nta soni akozwe nazo amen kuko imbaraga z'Imana isumba byose zamukingirije icyo Imana iri gukingiriza hari igihe Imana iri gukingiriza hari igihe ushobora kumara nko muri Afurika yego ukamara n'iminsi nk'itatu utarya neza ariko igihe Imana ikapima abashyitsi ntagire umuntu umenya uko bimeze iwawe ukaba ufite agapantaro n'agashati ukajya ugafura neza ukajya mu rusengero ku cyumweru wambaye agapantaro n'agashati kamwe buri cyumweru ariko imbaraga z'Imana z'isumba byose zikagukingiriza ntagire umuntu ubyitaho iyo pantaro ni kandi ukaryamana nk'umwana ukwikirizwa ugakizwa hamwe n'abandi abantu bambaye neza ku cyumweru bambaye amakoti nawe ukabajyamo ntagire ubyitaho ukabona umwaka wambaye ishati n'ipantaro imwe ntagire ubyitaho kuko imbaraga z'Uwiteka ziba zagukingirije amen amen ubuzima bwacu ngeze bakuvuga ibyanjye nawe ushobora kubuza ahantu Imana igukingiriza hari ibintu Imana ihishira ntibimenyekane ku bandi wowe ukaba ubizi n'Imana yawe ukaba ubiziranyeho kuko imbaraga z'Imana zisumba byose ziba zagukingirije abantu ntibamenye ibyawe kandi niba uca mu bigeragezo bitoroshye abantu ntibabimenye ntibabyiteho ukuntu umaze nk'umwaka ntawe ugira ikibazo cyawe Imana ikagukingiriza ukiberaho neza gutyo wowe n'Imana yawe mubiziranyeho ariko abantu ntacyo babona Imana ijye idukingiriza bene data amen kuko abantu bajya badukuba hamwe na hamwe abantu baduseka hamwe na hamwe twajya dukurwa n'isoni hamwe na hamwe ariko Imana ikora ku buryo idukingiriza abantu ntibabenye ibyacu amen amen kuko imbaraga z'Imana isumba byose zizagukingiriza nicyo gituma uwo uzavuka azita umwami azita umwana w'Imana Yesu ashimwe Yesu ashimwe uyu munsi muzane inkuru nziza mu minsi ndetse tuba dufite amashimwe dushima Imana nyine ko twibuka Krismasi ko Yesu yavutse uyu munsi muri ivuzwe ni uko Mariya agiye kugira gute agiye gusama inda ariko Mariya ntakabwiye ikibazo kuko imbaraga z'Imana zisumba byose zizamukingiriza ubwo bukwe namwumve iyo nkuru yumvise yenda bari gutegura za invitation bari gutegura uburyo bajya gutumira abantu umugabo ari gushaka uburyo ategura iwe mbese iwe ukuntu azakira umufasha we Mariya nawe yavuga ati babyeyi banjye nawe mwitegure ku ruhande rwanyu bari mu myiteguro bacyacyana Marayika niho yaje avuga iyo nkuru ko ibintu bigiye kugenda nk'uko tubisomye hano hari igihe gahunda z'ubuzima bwawe zihinduka mu nyungu z'Imana ariko ni mu nyungu zawe kandi mujye mwemera iyo change mujye mwemera guhinduka kw'ibintu mujye mwemera ko ibintu bishobora guhinduka ariko biri mu nyungu zawe burya iyo Imana yinjiye mu buzima bwawe hari ibyo ihindura ariko mujye muba flexible mujye mwemera ko biri guhinduka biba ari mu nyungu zawe mwese Mariya kubyara Yesu no kuba yari kubyara umwana wa Yesu ku igihezo icyamutubije cyane iki icyari kibyose ni iki Yesu ni ukuvuga ngo Yesu wawe cyangwa se umugisha wawe cyangwa se inkuru nziza Imana ikuzaniye uyu munsi njye ntabwo nyinshi ariko ishobora kuzana inkuru ihindura bimwe na bimwe mu buzima bwawe amen Yesu igihe wabyukira hagati y'izongera kubyukira aho yenda kampani bakoreramo sinzakoramo none yenda inshuti wari ufite haraboneka izindi nshyashya ibintu bishobora guhinduka mu buzima bwawe Imana ihindagura ibintu ariko kugira ngo iguhe igisubizo cyiza utegereje amen amen ubwo rero nubona ibintu bihindagurika mu buzima iyo wumva Imana nubwo ntasobanukiwe ariko nzi ko niwe uri mukora ibi ngibi mbaye ngushimiye amen amen mujye mwemera Imana uko aho ibanyuza muhemere gutyo Mariya yemeye gutwita nyine ubwo yemeye inkuru nyine nziza yaje kwemera hariya njya mushaka gusoma rya nyuma hano mbere yo gusoza reka ndivuge ntaribagirwa Mariya ngo abwira Marayika ati dore ndi umuja w'umwami Imana bimbere iki bimbere ukuvuze
ngo nuko mareka musigaho aragenda ndumuja y'umwami imana bimbi nuko ubuyobozi utari umuntu uzi ubwenge wabaguma ngo wowe udaniye imeze gutya ibintu uvuze ngiye kubitegerezaho ngiye kubyigaho ndimukumva mvangiye nari nifitiye ubukwe dore nari nifitiye fiyanse dore ibintu byari bishyushye ngiye kubyigaho ariko mariya yavuze ati umuja wawe bimba bikuvuze ahagaye bisamiye hejuru yavuze ati birakampama birakambaho ibyo uvuze bimbeho ibyo uvuze birakambaho amena amena yerekana ko mariya yamaze gusobanukirwa ko ari muri peyi ku mana kuko yaranze ko ari inzu nziza cyerekana ko yamaze gusobanukirwa ko umwana uzavuka azaba ari umwami ukomeye amena amena ngo rero mujye muvuga ati mana ibintu untanganije uyu munsi bimbeho bimbeho ni bande bashaka kubwira ijambo ngo bimbeho inkuru nziza abantu ikuzaniye igihe bite ikubeho kuko burya akanwa kacu kajya karema ibintu iyo wapfuye ngo bimbeho nyine bikubaho gutyo iyo ushidikanyije ntuvuge ukagira gute hari uwabwiye inkuru nziza ngo muganga yuko azabyara ngo araseka uretse ko imana yamugiriye umuntu nyine umwana n'ubundi akavuka ariko atandukanye n'uyu nguyu mariya yaravuze ngo bimbeho mu gihe undi yasetse uyu nguyu yaravuze ngo bimbeho bimbeho kugira ngo inkuru nziza yawe uyu munsi ntabwo nyinshi inkuru nziza yanjye ishobora kuba itari nk'iyawe ishobora kuba itandukanye n'iyawe ariko icyangombwa ni uko ari inkuru nziza ku buzima bwawe amena ndagira ngo uyu munsi inkuru nziza wumva utegereje ikubeho amena amena inkuru nziza mareka w'imana akuzaniye ubu ngubu muri iki gihe cya none akenshi imana ikunyura mu ijambo ryayo niyo mpamvu tuvuga amagambo nk'uko tuvuga ijambo ry'imana ntutegereze mareka gaburiyeli kuza kumubona ahagaze ushobora kuba namusimbuye amena amena imana inyura mu ijambo ryayo ikavuga ibintu kandi ibyo bintu bitegereje gute bikabaho kuko iki gitabo mu by'ukuri ngewe iyo nkireba gutya iki ntabwo ari igitabo iri ni ijambo ry'imana ni ijambo ry'imana turi kubona mu buryo bw'inyuguti ariko ni ijambo ry'imana ubwo rero y'imana inyuze mu ijambo ryayo ujye uvuga uti mana ibintu uvuze bibeho amena amena tujye gusenga imana ntabwo tuyibutinde icyangombwa ni uko uvuga uti inkuru nziza mana utegerejeho kandi nshingiye ku ijambo ry'imana nshingiye ku ijambo ry'imana rivuzwe uyu munsi mana inkuru ngutegerejeho imbeho mu izina rya yesu tugiye gusenga imana abategereje inkuru nziza abashaka inkuru nziza ko bavugwaho kandi bakaba bavuga bati iyo nkuru nziza itubeho mpagure gusenga imana mu izina rya yesu tugiye gusenga imana tugiye gusenga imana imana ibahe imigisha mwese abahaguruka wowe wumva ijambo ry'imana imana iguhe imigisha nati inkuru nziza ku muntu wese wumva ijambo ry'imana nati uyu munsi mureka gaburiyeli akuzaniye inkuru nziza akagusanga aho uri ngo mureka amusanga aho ari amubwira inkuru nziza sinzi aho mureka agusanga uyu mwanya ariko umwe muri mu rusengero imana ibasanze hano akiri inkuru nziza iba ku mana abandi bumva ijambo ry'imana imana gusanga aho uri wakira inkuru nziza iba ku mana mu izina rya yesu mwami yesu kiriya gihe wohereje gaburiyeli abira mariya inkuru nziza ko azabwira umwana w'umuhungu akamwita yesu kandi ko azaba umwana ukomeye kandi uzahoraho igihe cyose mu nzu ya yakobo mwami yesu kirisito uyu munsi ndavugana n'ubwoko bwawe buri wese ategereje inkuru nziza iva mu ijoro ko mu ijoro haba inkuru nziza ntabwo haba inkuru mbi niyo mpamvu yesu nshingiye ku ijambo ryawe kwereka mwene data mwese mushiki wanjye uhagaze imbere yawe wumve ijambo ryawe akaba ategereje inkuru nziza iva mu ijoro muri aka kanya mwami sinzi icyo buri wese afite nk'icyifuzo gikomeye kandi ategereje ko yakumva inkuru nziza iva ku mana mwami yesu kirisito ndakwinjiza kugira ngo umanure inkuru nziza kuri mwene data umanure inkuru nziza kuri mushiki wanjye uri kumva ijambo ryawe uyu mwanya buri wese yakira inkuru nziza iva mu ijoro kandi buri wese avuge ngo imbeho iyo nkuru uko ije kuko nitegereje imbeho mu izina rya yesu mwami yesu ngushimiye ko utanze inkuru nziza kuri mwene data kuri mushiki wanjye ngushimiye ko usubira washimwe mu minsi iri imbere buri wese avuga ibyiza wamukoreye buri wese afite inkuru nziza yumvise muri iki gihe cya none byamaze mu izina rya yesu amen